umuntu uzibeshya rero azajya mu kazi yibaze ko akazi bamuhaye gatangiye uwo munsi no wabaye appointed mu kazi cyangwa akazi ufite ushobora kwibaza ngo akazi katangiye igihe wakagiriyemo aka kazi katangiye n'ibitekerezo byo kubohora igihugu cyacu katangiye niyo vision igihugu kirabohorwa gihinduke gitera imbere wowe rero akazi ukagiyemo ukomeza kubya abandi niko ugomba kumva ntabwo ari wowe waje guhanga ntabwo bitangirana na office yawe warayugiyemo niryo kosa abantu tujya dukora no mu mikoro make no mu gihe gitoya ubuyobozi buba bukwiye buri gihe guha capacity abantu babo gutanga capacity mu kubigisha ibishya capacity development ni ngombwa cyane ni ngombwa kuko ntabwo uzasaba abantu gukora ibyo tabahaye ntabwo byashoboka ntabwo wakwigisha abantu gukora ibyo tabahaye so capacity development ni ngombwa cyane muri buri institution yose hari institution zizweho gutanga capacity cyane nka RDF at least uko nyizi mu gutanga capacities ntabwo batinda niba hari ikintu kigomba kwigwa hari abashoboye kukiga uwo mwanya bagomba kugira naho ntabwo wavuga Kigali smart city udafite abantu bumva iyo concept bashobora gukoresha izo applications bashobora kumenya ibyo ari byo so kwempoweringa abuyobora empowerment y'abuyobora abuyobora ugomba kuba empowering ukabasaba ibyo wabahaye ntubasaba ibyo badafite hari igihe abantu bifata nabwo biba ari utuntu dutoya cyane icyica abantu ni utuntu duto ntabwo ari ibintu biremereye kuko uko empowering abantu niko empowering igihugu nta kundi niba ambition y'umujyi wa Kigali ubu ngubu niyo the smartest city muri Afurika sibyo ikindi se ukeneye ni iki kugera kuri the smartest city no guhindura ibitarahinduka byinshi cyane ukeneye knowledge kandi knowledge irahari ubu knowledge ntabwo ikiri monopole y'ahantu runaka no ubu knowledge yose wakenera kuri iyi si irahari kandi mu buryo bworoshye so iyo uri umuyobozi you empower others uhabandi power ubaho ubushobozi you develop other leaders umuyobozi no developing abandi bayobozi you developing abandi bayobozi icyo gihe uri a good leader ugomba ku developing abandi bayobozi hari abatinya ku developing abandi bayobozi ngo batabasimbura ariko iyo utaba developing ahubwo nibwo usimburwa kubera ko utaba developing bakora nabi iyo bakoze nabi wowe muyobozi ni wowe bareba ko utakoze icyo gihe urasimbura uhakaza undi so icyagufasha rero ni ukudevelopinga abandi kandi umuyobozi buriya umuyobozi kuba umuyobozi ni ikintu cyoroshye cyane ntabwo ari kimwe no kuba umutekinisiye nka benshi bari hariya kuko umutekinisiye asabwa gukora icyo yize akagikora ariko umuyobozi akenera gutanga environment akexploita bariya abatekinisiye bose bagakora akabyitirirwa kuko nta mutekinisiye uzajya kuvuga ngo nakoze iki wakivugira hese uri hehe wakivugira hehe hoya icyakozwe cyose ni meya wagikoze icyakozwe cyose ni meya wowe ntaho wavugira kutajya kuri radiyo se utanakoze iki ntabwo bishoboka umuyobozi mwiza nutanga environment nziza cyane ugatanga environment nziza mu bakozi umwuka mwiza ukabakoresha neza ukababwira neza ukabamotiva ukabasangaho bakorera ntibarinde kugusanga mu biro byawe ukabasangaho bakorera wakoze neza ukamushima wakoze nabi ukamukosora gutyo ukanabe empowering ukanabaha n'ubumenyi noneho bakora neza bikakwitirirwa kuko bo ntaho bazavugira icyo gihe iyo bakoze neza niwo uba wakoze neza buriya nicyo cyiza cy'ubuyobozi
ikibazo rero nuko tutazi kuyobora neza ntabwo tuba tubizi ubuze ngo ni wica uriya mu tekinisiye ukamunaniza ushaka gushyiraho umwene wanyu cyangwa se nta kubaha cyangwa nta kwitanya kubaha cyangwa se hari ikindi mwapfuye ukabuze ngo niwe wica uramwica Yesu nk'umuntu ariko nawe uri yicamo kimwe kuko nawe ntacyo uzageraho kandi abakozi bose babavugana umuyobozi mwiza rero n'umotiva abandi bose ukamotiva abantu ukabaha umwuka mwiza environment nziza ugacungana n'amakosa bakora abakoruka bahana kandi abuhamye n'abandi bakabibona ko byari bikwiye abakoze neza ukabashima ufite ubushobozi bwo kugira ibyo yiga ukamwigisha ukabahanurege bagakora ahasigaye wowe ukagenda wemye nk'aho ari wowe wakoze byose kandi nimwe mubana n'abaturage icyo usaba nicyo mukwiye kuba mukora simwe mubana n'abaturage ruko government ibana n'abaturage ibana n'abaturage mwebwe rero wenda icyo nabwira ngira abakunzi ni strategy ya mobilization nka local government buri ya local government ikosa rimwe yakora nuko yajya mu kagari ikabanza igatuma gitifu umurenge akabanza akagenda agategura bakubaka agashitingi ukuriye akagari nawe agateguza abaturage bakaza ukahagera ujya muri shitingi bakoma amashyi ukavuga ijambo warangiza kuvuga ijambo ubwo gitifu akaba yababwiye ati muramenye hatagira uvuga ubaza iki kibazo turakizi kirahari umuyobozi araza ariko hatagira ukivuga icyo tuzagikemura meya yaragiye cyangwa vice meya ubwo urumva abaturage ukavuga bagakoma amashyi ukagenda ntacyo uba ukoze na kimwe ntabwo ariyo mobilization mobilization nyayo y'umuyobozi w'inzego z'ibanze ni house to house inzu ku yindi kumenya abantu bawe know your people ukamenya abantu bawe ukamenya ngo uyu ni kanaka atuye ahangaha muri aka kagari muri uyu mudugudu afite abana bangahe bariga ntibiga ni umurwayi arakenye akora iki aracuruza atekereza atya nta mpamvu nimwe gitifu for example executive secretary nta mpamvu executive secretary atabazi buri rugo ruri mu murenge we ntabwo byashoboka abazi uko abayeho bamubwira ngo iki kibazo akaba nakiza azi ngo uyu muntu atuye aha akora iki abayeho atya so house to house mobilization niyo the best strategy kuri local government wenda meya ntabwo yajya kuri buri rugo rwose ariko se gitifu w'umurenge n'uw'akagari kuki batamenya buri muturage uko abayeho kuki batamumenya bakamenya n'ibyo bibazo bagashobora no kubagira inama bukiri kare wenda icyo ngira bakunza dufashije ni ukumenya strategy nziza ya mbere ya mobilization muri local government ni iyi ni ukumenya abantu bawe know your people naho gitifu najya akajya hejuru hariya akareremba ibyo bibazo of course bizaba nicyo bivuze